Yes, umugoroba mwiza mw'inshuti bakunzi ba BTN abadukurikiye muri aka kanya aho muri hose by'umwihariko abari hano mu Rwanda mu bice bitandukanye iburasirazuba, iburengerazuba, mu majyaruguru, mu majyepfo ndetse n'ahantu mu mujyi wa Kigali nizere ko mukomeje kugubwa neza ariko ntabwo nakwirengagiza na babandi bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda cyangwa se bamwe badukurikirana bari hakurya cyangwa se ibwota masimbi hakurya iyo nizere ko mwese mukomeje kumererwa neza twinjiye rero umwanya ukomeye cyane umwanya w'ikiganiro umuhuza business show uyu ni umuhuza nzabahuza nabakora ibyo mukeneye umunsi kuwundi niwo muhuza n'ikinyarwanda gisobanutse ni ukugerageza kubahuza n'abantu batandukanye bafite ibyo bakora cyangwa se bakora ibintu mukenera umunsi kuwundi niyo mpamvu iki kiganiro mu isura yacyo mubona mubonaho ngaho ku ruhande murebeye kuri screen zanyu mugenda mubona produits zitandukanye tugenda tubereka izo niza abafatanyabikorwa bacu niza abantu baba aba bashoramari by'umwihariko baba barakoze kugira ngo bagire icyo babazanira akaba ariyo mpamvu natwe dushyiraho ngaho mu buryo bwo kugira ngo mubisobanukirwe kurusha ariko tugafata n'umwanya uhagije wo kubibasobanurira iki kiganiro ariko uretse kuba twabafasha gusobanukirwa products ziri ku isoko cyangwa se ibintu bitandukanye biri ku isoko ngerageza no kuganira ku nzira njyabukire ni igiki twakora kugira ngo tubashe gutera imbere ni igiki twakora kugira ngo tubashe kuva mu buzima bubi dutere intambwe tugana imbere njye narababwiye ngo ndi umuhuza nawe ushaka ko nguhuza n'abandi aha muri iki kiganiro ukaza nka guhuza n'abandi by'umwihariko abagukeneye ndagira ngo bwana Irene amfashe mbereke umutumirwa tuza kuganira cyangwa se amfashe hari utuganiro ni interview nagiranye nawe mbere mu minsi ishize tuganira ku bikorwa bye cyane cyane abantu bagenda banyohereza ubutumwa bati uwo muntu arahari kweri ibyo yatubwiye ni ukuri koko ndashaka kugira ngo mubanze mukurikire gatoya ngenda garuka mu kanya dufite imiti myinshi y'abanyejibuti dufitemo y'ingenzi cyane nabo nuvuga ngo ni ubwoko bw'imiti ituruka mu misiri ariko y'ibimera yego ni imiti iri natirere cyangwa se y'ibimera yego dufitemo rero imiti y'ingenzi ariko gashya navuga dufite muri expo ni imiti ibiri dufitemo umuti wa mbere wongera imbaraga abagabo mu mibonano abagabo benshi muri iyi minsi bafite ibibazo byo kurangiza vuba yanarangiza ntabashe gukora n'aka kabiri agahita yiryamira rero twabazaniye umuti ubibafashamo uyu ni umuti unywa mu cyayi ikigo kimwe mu itasi y'icyayi mu gitondo nimugoroba bikagufasha gutinda kurangiza ntabwo ari ikiyobyabwenge ushobora kunywa nyuma y'amasaha atatu wabonana n'umuntu bikagenda neza ushobora no kunywa ukarinda urangiza nta muntu murabonana igihe cyose muzabonanira uzatinda kurangiza nunarangiza ubashe gukora n'aka kabiri n'aka gatatu kandi wumva umeze neza none se uwo muti uwawunyoye umuguma mu mubiri kuko urimo uravuga ngo ufasha abagabo bafite ibibazo barangiza vuba ntibarangize vuba kandi ukavuga uti ushobora kunywa uyu munsi ukakora iyo gahunda cyangwa se ejo cyangwa ejo bundi uwo muti uguma mu mubiri w'umuntu yego muguma mu mubiri none uyu muti ntabwo ushobora kugira ingaruka ndashaka kugira ngo nkubaze twitondere iki kintu hari igihe ushobora gukoresha umuti wakoresha umuti bikaba ngombwa ko mu buzima bwawe bizagusaba kuzajya ukoresha uwo muti buri gihe ibyo urabizi waba utawukoresheje neza pe ukagenda ukisinzirira ubudakanguka urashaka kuvuga ko uyu muti udashobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu cyane rwose itandukanizo ry'uyu muti n'indi miti abantu bazi ikora ako kazi twebwe umuti wacu ushobora kunywa ukarinda usaza utongeye kunywa ukundi kubera ko icyo ukora ukangura amahormone mu mubiri asa n'ayacitse intege ntabwo ari ikiyobyabwenge rero ngo ujye ukifata mbere yo kubonana n'umuntu oya ariko mbwiza ukuri kuba umuntu yagira icyo kibazo bikomoka ku bintu byinshi biterwa n'ibintu bitandukanye hari igihe bigira kubera amasiteresi hari igihe bigira kubera uburwayi wisanganiwe hari igihe bigira kubera uburemba wifitiye ni byinshi bitandukanye uyu muti ugufasha iyo icyo kibazo cyakomotse ku ki uyu muti ufasha umuntu wese ufite ikibazo cyo kurangiza vuba bitewe na siteresi bitewe no gukura hari ukuntu umuntu agenda akura umubiri ukagenda ucika intege yego ariko wa muntu wavutse atabibasha nta kintu umuti n'ubundi wamufasha ni umurwayi wa diyabete ntabwo tumuha uyu hari uwo abarwayi ba diyabete tuba hanyuma rero mbwiza ukuri abanyarwanda bakiriye gute uyu muti barawishimiye cyane niwo muti dufite ubu ngubu uri ku isoko ibibazo ni byinshi nta kibazo mu ngo ibibazo bishobora kuba ari byinshi abantu bakunda kuza kugira ngo barebe uko bakwifasha
abanyarwanda ngo iminsi turi kuzubaka kandi ntibigusabe guhora uhugura ahubwo ukawuguruka ukoresha rimwe rimwe mu buzima bisaba ko nagacupa ndashaka kugira ngo twerekerega kuko anga hatuma bisaba ko iri cupa umuntu arimo akarimara ni kire y'umuntu umwe nova ngo mugiye ntararimara ntacyo byamfasha oya nyuma amasaha tutangiye kuwukoresha ugize uwo bonana nawe byagufasha kimwe nuko ushaka kurangiza utarabona uwo mubonana nta kibazo igihe cyose wazabikorera nta kibazo tugere inama bashakanye ko aribo bagomba kuwukoresha dufite hano umuti nawo abantu dufite ikibazo cy'umubyibuho umubyibuho ukabije umuntu agakora siporo amarejime bikanga hano dufite umuti wundi rero uri special ufasha abantu kunanuka kandi mu buryo bwihuse uyu muti ukora gute uyu muti ni ibimera nabyo na mafuta y'ibimera ukora ku aho ushaka kunanuka ntiwusiga ushobora kuba ufite inda udashaka ko warakoze siporo byaranze amarejime byaranze ugasiga ku nda iminota mike y'itanu iyo minota ishize uhita ibiri icyuya cyinshi kuvuga ukuramo ibigrace ugashaka no kujya kuri toilette ubikora mu minsi 29 ufite mu nda hatashoboka none se urashaka kuvuga ngo umuntu abantu bafite ikibazo cy'inda abantu bafite ikibazo cy'umubyibuho ku mubiri w'aba hantu runaka bafata uyu muti bakawisiga kweri ndavuga by'ukuri umuntu akananuka cyangwa se ahandi agasubira hasi cyane rwose birashoboka ijana ku ijana ndashaka kugira ngo utange ubuhamya hari aho ubizi bishoboka ko byaba byarabaye kuko buriya abantu badukurikiye ntabwo bashaka ko tubabwira gusa ibintu ni amagambo gusa abantu ufite ubuhamya bw'abantu bawukoresha cyangwa se bawukoresheje baza bakubwira bati kabisa uyu muti waradufashije ahubwo uyu muti nta nubwo tujya tugusobanura cyane umuti urigurisha abantu benshi barawukoresha mwahureje akakubwira ati hari abantu bangiriye neza kondora utwereke ni icupa uyu muti ngo usiga ahantu ushaka kunanuka hanyuma ukananuka ba bantu b'inda nini ubwo ni ugutangira gukoresha uyu muti nyine hanyuma inda naka kaboko kabyimbye umuntu atabishaka ubundi yarangiza akahagabanya uyu muti ntabwo ushobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu kuko uyu ni umuti tujye tuzirikana dutekereze ko tuvuga ku muti hari imiti umuntu akoresha yamara kuyikoresha aho kugira ngo imuvure gusa ahubwo ukamugiraho ingaruka ku mubiri we iyi miti ntabwo abantu bashobora kwitinya ko yabagiraho ingaruka ku mubiri wabo nta ngaruka na nkeya kuko n'umuntu wabazwe nyuma y'amezi abiri abazwe uyu muti awusiga ku nda nta kibazo nta ngaruka wakabariro nawe urabyumva yes ikiganiro ni umuhuza business show nizere ko hari abagize amatsiko hari n'abandi bavuze bati noneho bimeze bite ndagira ngo mbabwire cyangwa se nongere mbibutse ko ari umuhuza business show ibyo ukora ni ngombwa ko abantu babimenya kandi kugira ngo babimenye BTN igomba kuba ihari umuhuza ugomba kuba uhari umutumirwa wacu rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi yamaze kuhasesekara ni Uwamahoro Jackie ngira ngo mwamubonye wenda bimwe mu byo akora aho nari namwegereye ndimo kumuganiriza ku bikorwa bitandukanye ahangaha naho yaje ari muri studio n'ibikorwa bye arabifite hano tugiye kubiganiraho abibasobanurire kurushaho Jackie ikaze mu kiganiro uyu ni umuhuza business show iyi ni BTN atwifuje ko waza muri studio tukaganira n'abantu mu buryo bwo kugira ngo ibyo nababwiye cyangwa se naberetse hari ukuntu rimwe na rimwe bavuga batariko se buriya ibyo Abdul Karim avuga koko nibyo ese uyu muntu arimo kuvuga ko yahuye nawe akanamuganiriza buriya tubyemere cyangwa se tubyizere ndavuga ngo ugomba kuza muri studio live abantu bakabona ibikorwa byawe cyangwa se ukabibasobanurira ubibabwira none uhibereye hano rero Uwamahoro Jackie cyangwa se Jacqueline cyangwa ni Jackie gusa we ntabwo ugikoresha afite ibintu bitandukanye afite produits zinyuranye ariko harimo imiti cyangwa imiti yifashishwa mu kuvura indwara zitandukanye reka tuzite ko ari indwara ni indwara koko ariko iyi miti akaba ari imiti iri natural iva mu Misiri Egypt ngira ngo abantu mukunze kwitabira expo y'abanyamisiri mukunda kubonamo iyo miti nabo ngabo ni ibintu biri naco cyangwa se biri natirere Jackie nubwo ntangiye wenda mbisobanura njyewe mbibwira abantu badukurikiye ndagira ngo umwanya gato naguhaye ikaze mu kiganiro ufate umwanya usuhuza abantu badukurikiye kuri BTN muri aka kanya wasanga harimo n'abari bagukumbuye wenda bakuzi mu bundi buryo cyangwa se bagusanze urimo ugurisha imiti ahantu hatandukanye ariko bakaba bagize amahirwe yo kubonana nawe kuri BTN mu kanya bari buze no kubaza ibibazo ubashe kubasubiza ndagira ngo umwanya wo kubasuhuza
hanyuma utubwire iyi miti wambwiye ngo ni umwimerere iyo umbwiye ngo ni umwimerere ngo ni natirere ushaka kuvuga iki twagiye murakoze imiti mfite hano rero ndabanza gusuhuza abantu bose bakurikiye TV BTN TV muri kano kanya sobanura ku miti mfite ariko abantu benshi bamaze no kuyimenya buriya dukanye imiti yo iva mu misiri kandi y'ibimera ariko yose aba ari amawira ibikoze mu bwoko bw'amavuta buri muti buri cyatsi cyo gifite ikintu kivura buri cyatsi cyo gifite ikintu kivura ni byatsi ni byatsi ubu nuvuga ngo iyi ni imiti y'ibyatsi imiti y'ibyatsi iva mu misiri iva mu misiri dufite rero hano nazanyeho mikeya kugira ngo mbashe kubwira abantu badukurikiye bayisobanukirwe neza basobanukirwe neza hari nk'umuti tugira abantu benshi bamaze kumenya ugabanya ibinure mu mubiri umuti ugabanya ibinure mu mubiri yego ni umuti ushobora gusiga ahantu hose udashaka ku mubiri wawe habyibushye wawusiga ku nda wawusiga ku maboko wawusiga ku mabere ahantu hose wumva kubangamiye wasigaho ugakamura ibinure hakaba hato hashoboka shoba cyane kumwe tujya muri siporo urimo ushakisha uburyo kiwagabanya inda cyangwa se n'umubyibuho ukabije uwo muti ubwo nshobora kuwisiga tayari niba uri kuwusiga ku kaboko yohana mu minsi 29 ahantu usize haba hagabanutse ku buryo bushoboka kandi ukorwa mu bimera ni ibimera harimo indimu oranje n'ibindi byatsi umuti uva mu misiri abantu mudukurikiye mu byumve neza arakubwira ati hari umuti uwo muti bawita ngo iki slimming lotion uva mu misiri ukaba ukorwa mu bimera ukaba ufasha umuntu kugabanya igice cye cy'umubiri ahabona wenda umubyibuho udakenewe cyangwa se adashaka gondo usanga yarabyimbye ahantu hose awisiga hose dufite uwanywa none buriya wabyimbye ahantu hose kuko hari umuntu usanga rwose yarabaye nk'irindasi dufite uwanywa ewana umubiri wose ugakamuka ibinure ugasigara kabisa uri kugatayi gato gashoboka jacki iyi miti irakora kabisa kabisa cyane cyane ariko kweri ikorwa mu bimera ikaba iva mu misiri ikiganiro ni umuhuza business show nzabahuza na buri muntu wese ukora ibyo mukeneye mwaba mukeneye iyo miti ushobora kwisiga indikavaho ariko n'uwaba mama n'uwabagabo oya n'abagabo barakoresha n'ese ubona akoresha n'uwo akoresha kabisa ntatandukaniro rihari ubu ibinure byanjye ni ibyawe rwose nta kibazo ibyo umubiri udakeneye kubera ko umubiri hari ibintu uba ukeneye hari n'ibiza bakora ibyo twafashe mbese ugasigaho bikamera neza neza jacki ubu tuvuge ko uyu muti ushobora gukora nko mu gihe kingana iki iminsi 29 iminsi 29 ubikora buri munsi usiga buri mugoroba buri mugoroba siga ntese ubwo gushyira muntu mu kiganza nkasigaho ni ugukaraba nk'umuntu urimo koga muri dushe mbigenza yaho upfundura ukagwiza ku nda yawe inshuro eshatu cyangwa ku kaboko ukasiga iminota 5 bisa n'uri kuhamasa buri mugoroba buri mugoroba umera nk'umasa gace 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 iminota 5 yashira ukarekera n'ejo ukongera gace gace iminota 5 yashira ukarekera ikiganiro ni umuhuza business show ndi biseruka Abdul Karim Tontogo rero nkaba ndi kumwe n'umutumirwa ngira ngo mwamwumvise ndetse arimo kudusobanurira bimwe mu bikorwa bitandukanye afite arabigusobanurira neza ndi kumwe nanone n'umuti w'isabune aha ngaha uyu muti bawita furaha iyi ni isabune ya mbere ku isoko ryacu iyi ndiyo sabune ya kwanza kabisa tumia furaha kesho utafurahi iyi sabune ni isabune ushobora gukoresha mu byerekeranye n'isuku ubundi barakubwira ngo furaha ni isuku kuri bose na byose bisobanuye iki iyi sabune ushobora kuyikoresha ukaraba iyi sabune wayikoresha ufura iyi sabune wayikoresha ukoropa iyi sabune wayikoresha wose imodoka wayikoresha mu isuku muri rusange uyu ni wo muti w'isabune muremure kurusha indi miti y'isabune yose tuzi ku isoko iyi bayita furaha isabune bayita furaha hanyuma ku isoko ryacu turayisanga mu mabutike mu makaritsiye kwa Kadogo kwa Kazungu kwa Murokore Padiri Rike Rukundo Burezi n'abandi batandukanye burya biterwa n'amazina mwagiye mubaha ahubwo mugenda mubita
zitandukanye aho ngai wanyu mu makaritsiye ubwo rero nuramo kugiye kuyigura winjira muri iryo duka winjira muri iyo butike wanyu muri karitsiye niba ugiye kwigurira kagori rose n'ibindi ntiwibagirwe kubaza isabune yitwa fura reka mbwire abantu bakora akazi k'isuku umunsi ku wundi isabune izagufasha kugira isuku ku buryo wongezwa n'agashaha ni iyi fura naho rero nujya guterura upfuye guterura n'akazi kawe hari ukuntu uguri isabune ugasanga mu gihe urimo gufura biragusaba kubanza gutumbika ngo mu isabune y'ifu ngo bafashe amasengeri ngo bafashe amasokoreki ngo bafashe ngo ngo bafashe amashuka n'ibindi ngo barabanza baratumbika ngo mu isabune y'ifu ngo kugira ngo baze kuyifura na gifura noneho ngo ariko yamaze gucya ndagira ngo ubwire ngo nta mpamvu ndetse n'imyenda yose muzi yapfubye murayipfubura mukoresheje isabune yitwa fura abakeneye kurangura fura muhamagare kuri 07/8/2021 mfite abandi bafatanyabikorwa barimo beta paint mfite abandi barimo saladine 575 cyangwa se 525 hanyuma nkagira n'umuti mwiza cyane hano uvura inkovu usiga ku nkovu tayari inkovu ikavaho inkovu igakira yayindi kurya yayindi byimbye yayindi guteza abantu ituma ugira isoni mu bandi ndaza kuza kugufasha yo kugira ngo ubashe kuyisobanukirwa neza aba yitwa Mebosca ndaza kuza kukurangira n'uburyo ki ushobora kuba wabona mbarangira uburyo mwabona ibikoresho bya electronic mbarangira uburyo mwabona furnitures ibitanda intebe za biro intebe zo muri salon n'ibindi bitandukanye byose ni muri iki kiganiro umuhuza business urashaka gukira cyangwa se urifuza gukira urifuza iterambere banza umenye icyo ushaka mu kumenya icyo ushaka uzakora ushyire ku isoko nushyira ku isoko egera BTN tugufashe kumenyekanisha ibyo washyize ku isoko ariko ntushobora gukira mu gihe cyose utarashyira ku isoko washyiraho ubwenge washyiraho produit runaka ariko shyira ku isoko twagarutse nababwiye ko ndi kumwe n'umutumirwa hano bamwita Uwamahoro Jackie uyu mutumirwa akaba afite imiti y'umwimerere naturel iva mu gihugu cya Misiri cyangwa se iva mu Misiri iri hano ku isoko cyangwa se iri hano mu Rwanda mu buryo bwo gufasha abanyarwanda kugira ngo tugire ubuzima koko bwiza ubuzima buzira umuze yahereye ku muti ufasha abantu kuba bananuka ku gice cy'umubiri runaka wenda warabyibushye ubyibuhinda urashaka kuyigabanya wakoze siporo biranga umuti urahari ndetse n'ibindi bice bitandukanye by'umubiri ntabwo arinda gusa n'ibindi bice birashoboka umuntu yarabyimbye n'amatama ariko ntiyabyiringiraho Jackie iyindi miti mufite ni iyi dufite umuti w'uruhara umuti uvura uruhara uruhara rugake eki warata mu rurimi rw'ikiganda bacyita eki warata kikavaho kabisa kabisa umusatsi kongera washaka ugatunga fu nawe usara w'ibimera iri natirire uvura uruhara uruhara none se Jackie buretse gato uyu muti uvura uruhara umuntu ufite uruhara biterwa n'imyaka munsi ya 70 munsi ya 70 buriya bari indwara nk'ubu ngubu ngize gutya rukazamuka ariko njyewe ndabyemera ufite amahirwe banje naba mbyemereye kurugira kubera n'imyaka reka burya ari ku myaka igenda isukumeka kugeza none se Jackie hari abantu usanga ari abajene kusanga umuntu n'umusore afite imyaka 23-25 hari nabo mbona bafite 10 hari ugasanga rwose afite uruhara rwaramuzonze uyu muti uramufasha cyane rwose none se mu kumufasha umusatsi uragaruka cyangwa bihagarika rwarwane no komeza gukura ikintu bikora umusatsi uragaruka aho wabutakaje hose wasi iyo usize umuti umusatsi urongera uramera kandi ukomeye apana tumwe tworoshye tw'uturinde shuwa umusatsi ukomeye kabisa cyane mu Rwanda turayifite iva muri Egypte ubwo se umuntu yakoresha igihe kingana iki kugira ngo wa muti kuko twamaze kureba wo kunanuka tubona bigusaba iminsi 29 sibyo uruhara byo bisaba umuntu igihe kingana iki uruhara rwawe rurakira umura mu minsi 20 usigamo ukoze mu mutwe yego ugasigamo nko gusiga amavuta umusatsi uba wameze
amategeko n'amabwiriza akabikurikiza yego agasigamo umuti uruhara ugakira Jackie twakomeje kugenda hano hari ubwoko butandukanye bw'imiti uruhara n'uwe muri yo uruhara rero n'uducupa tukatudufite hano yego tungutu tugusaba gufata icupa ryawe isa neza ukadusukamo ukatuvangiramo eh nuvango n'ubwoko butatu mu mixing cyase muvanga bikabyara umuti uvuye Utungu tu tayari nga dukoresha uruhara rwanje rukagenda umusatsi kagaruka. Ukongera ukamera. Mwiza? Ukomeye cyane. Ngoza pana tutwoye. Eh. Nabwiye abakobwa cyangwa se mu mama ufite uruhara zaze rwose nzaba umugurira we ntazagira ikibazo. Eh. Ugo mwenyeri kibazo cy'abagabo gusa buryo abagabo twararushye ni twebwe niba ari imitekere niba gutekereza cyane niba ari indi bibazo niba ari tutajya muri salon buri munsi gukoresha imisatsi nkuko nguko nawe wabikoze twebwe ngo dugunda guhura n'icyo kibazo cy'uruhara ariko ntavuze ngo umudamu rwose waba afite uruhara rwe azaze mbimufashemo uruhara rukire Jackie turakomeje iyi ni imiti itandukanye hari ikibazo ndaza kuguza kukubaza unabona byiteguye gishingiye kuri iyi miti n'ubwoko bwayo uraza kumbwira imiti ishobora kugira ingaruka efe sibyo negative efe negative ku mubiri w'umuntu uraza kuyimbwira muri iyi kugira ngo tubashe kumenya uburyo tubana nayo cyangwa se kumbwira niba mu byukuri idashobora kugira ingaruka ku buzima bwacu kuko burya imiti ni imiti ushaka gukoresha imiti bikakubana karande ugasanga mu buzima bwawe ya miti biraba ngombwa ko uzajya uhora uyikoresha turacyakomeza ufite indi miti eh mfite umuti wa amibe nguyu yego usanga abantu benshi bazi ngo amibe nikira ariko burya amibe irakira cyokora kwa muganga ntibayivura ariko ukoresheje ibimera amibe irakira amibe iravurwa igakira yego ivuwe n'uyu muti uyu nguyu akagusa ako konyine cyangwa wazanyeho gatoya ubundi umuntu anywa nk'ingungu kubera ko biriya bikoko menya bisaba byinshi uyu muti uvura amibe igakira neza mu gihe kingana iki Mr. Tu urakanywa ubukamazi ako rero nakakujya mu mubiri kakica mikrobi zose zirimo yego zibyo twariye no nakita nka antamibe kuko kakugumamo nacyo gihe wari ibintu bishobora kuzana ikibazo cya amibe kakabimira urashaka kuvuga ko njyewe nshobora kuwukoresha amibe zindimo zikarangira hanyuma nanone uyu muti ukankingira ku buryo nta zindi amibe zishobora kunyinjirira cyane rwose nkoresheje aka ako konyine aka kangano yamanyanje bawita ngo ikize bawita kalawe kalawe from Egypt kalawe akaba ari umuti uva muri Egypt cyase muri Egypt ukozwe mu bimera uvura amibe amibe irakira cyane ikiganiro ni umuhuza business show umutumirwa w'uyu munsi icyo tuza kwibandaho ni iki impamvu nashatse kugira ngo tugire umutumirwa nk'uyu ni iyihe buriya nababwiraga mu kanya ngo mushyire ku isoko nababwiraga ngo mukore tugere ku iterambere mu gihe cyose tudafite ubuzima ntabwo tuzahaguruka ngo tujye gukora amibe zakuzengereje ntuzajya mu kazi kawe ngo ugakore uwo mubyibuho utere intambwe ukagwa hasi ntabwo bizagufasha kugira ngo ubashe kugira icyo wikorera ntibyakunda so kugira ngo dukore tubashe gukira tugomba kubanza kugira ubuzima bwiza hanyuma ubundi twarangiza tugakora uyu Jackie byantwaye igihe kirekire cyo kumubona byantwaye igihe kugira ngo mbashe kumubona niyo mpamvu navuze nti ngomba kumuzana namwe akabaganiriza kugira ngo mubashe kumva kuko nshobora kubibabwira nje nababwira mukabati ahantu kwamamaza iya se ko tumamenyereye n'ubundi mu kwamamaza ariko nzamamaza icyo namaze gusobanuza neza murabizi nkunze kubabwira ngo aha sinshobora guhagarara ngo mfate umwanya wo kwamamaza produit runaka nanjye nayizeye cyangwa se ntarayisabaho ibisobanuro ngomba kubanza gusaba ibisobanuro nkabona ibyo mbabwira ahangaha rero naho sinshaka kuzajya mbabwira ibintu mutarabanza gusobanukirwa neza Jackie bimura binsigira nzajya mbibabwira ariko kuko wamaze kubinyigisha utarabinyigisha ntabwo nshaka kuzabeshya abantu nanjye ibintu ntarabaza ubutumwa bwanyu mufite mu bwohereze kuri 0788 79 2187 87. Iyi sabune ya furaha ni isabune ya mbere dufite ku isoko ryacu isabune ya mbere igufasha gufura imyambaro igacya imyenda y'umweru uyifurishije furaha iragenda igacya pe ikaba umweru dede iyi ni isabune idufasha kugira isuku ya nyayo
koresha furaha ejo uzambira cyangwa se uzatanga ubuhamya nawe. Hanyuma nanone hano dufite Saladin. Iyi Saladin bayita 525 ni Saladin iva muri Maroc, ni Saladin ikozwe mu buryo bikurinda wa mubyibuho ukabije. Saladin ibikoresheje menya kuri mu kwirinda umubyibuho ukabije uzukaraze nka mujene wacu bita Bless. Nta mpamvu yo kubyibuho ugasanga wabyinze nkirindaze reka da. Hanyuma iyi Saladin irimo amafi nanone ikaba ikozwe hifashishijwe amavuta meza cyane ya Elayo, ni amavuta atarimo ibintu bya cholesterol. Abakeneye rero iyi Saladin hirya no hino mu gihugu muhamagare kuri 07 8 50 03 25 ubundi murangure Saladin nziza cyane yitwa Saladin 525. Saladin 575 cyangwa se Saladin 525. Reka nshimire cyane bwana Irene urimo kudufasha kugira ngo ibintu bize bimeze neza cyane, nahabaye ikibazo kugira ngo abahafi ubwo reka tubonere umwanya wo kwisegura kuri mwe mudukurikiye, aho mwageze mukagira akabazo runaka cyangwa se akabazo mwabonyemo natwe tugerageza kubikemura vuba vuba kugira ngo mubashe gukurikira neza ikiganiro. Reka ngaruke ku mutumirwa Jackie mu minota dusigaranye tunyaruke kuko n'ubutumwa ndabona bwatangiye kuhagera kandi bwinshi. Ubutumwa mubwohereze kuri 07 8 50 03 25 87. Jackie, ngo mufite imiti ifasha abashakanye kuboneza cyangwa se kunoza igikorwa koko cy'abashakanye cyangwa cyo kubaka urugo? Turabufite. Iyo miti iteye ite? Tino uyu nguyu ntabwo mba yo ngusobanurira amaze kubwira abantu ko atari ikiyobyabwenge. Yego. Kuko hawe ibindi biyobyabwenge byinshi umuntu ashobora gufata kiriya gikorwa akagikora ariko bikaba ngombwa ko azajya agikora kikagenda neza kuko yafashe uwo muti. Yego. Iwacu rero icyo ukora utandukaniye n'uwo ubu ni ibimera. Ibimera urawunywa, unywa mu cyayi bisanzwe, ugafata akayiko k'umuti ugashyira mu itasi y'icyayi ukanywa bisanzwe ibintu bikagenda neza. Uwo muti ukora ute? Uyu muti wongera imbaraga abagabo mu mibonano, atinda kurangiza kandi yarangiza ntahita acika intege, akabasha no gukora kakabiri ameze neza n'aka gatatu ntahita ananirwa. Jackie, ndongera kukubaza ikibazo nakubajije mbere, ubundi biterwa n'impamvu zitandukanye. Ntekereza ko kuba umuntu yacika intege, umuntu w'umugabo yacika intege mu gikorwa cyo kubaka urugo biterwa n'impamvu zinyuranye. Yego. Hari abavuka bafite uburwayi ari impuisa cyangwa se nta mbaraga afite ari ikiremba. Hari n'abashobora kuba bahura n'icyo kibazo bitewe n'imirire, bitewe n'ibyo bakora, bitewe n'umushagararo w'ubwonko, tubyita umushagararo w'ubwonko cyangwa se stress. Izo ni impamvu zinyuranye, hari n'izindi nyinshi. Uyu muti ufasha umuntu ufite ikibazo gikomoka ku kiki? Uyu muti ntagufasha umuntu uvutse ari ikiremba, ufasha umuntu wigeze abasha kubikora nyuma agacika intege. Yego. Icyo ukora rero urongera ugakangura imisemburo yawe mu mubiri w'umuntu bimeze nk'ayicika intege, swate tubyo twariye, akazi kenshi, stress, ibintu nk'ibyo. Umubiri urananirwa, urongera rero ukawongera imbaraga. Hano nakiriye mesaje nyinshi. Ahubwo reka mvuge ngo mwemuretse kohereza izindi mesaje, mbanze nsome izi ngizi mwuko byaramwe, mutaza kuvuga ko nagiye ntasomye mesaje za cyangwa se ntasomye ubutumwa bwanyu. Uyu muti umuntu ashaka kuwukoresha igihe kingana iki kugira ngo icyo kibazo kikemuke? Uyu muti ubundi w'unywa kabiri ku munsi, mu gitondo na nimugoroba, icyumweru kimwe w'umaze, ariko rezilita cyangwa utangira kubona kuri gukora nyuma y'iminsi ibiri ufashe. Ntabwo biba ngombwa ngo kugira ngo bizajye bigenda neza uzajye unywa uyu muti. Yego. Unywa rimwe mu buzima. Unywa rimwe mu buzima? Imisemburo igakanguka igakora neza. Jackie, uri rimwe mu buzima? Yego. Ni ukunywa rimwe gusa se? Aha ngaha nkasomaho tayari. Ni icupa y'urimazi, ni kire y'umuntu. Ni kire y'umuntu. Ubwo nshaka kumara igihe kingana iki kugira ngo umuntu amare iryo cupa? Icyumweru. Nuvuga ngo ni umuti ushobora gufata igihe cy'icyumweru, ubundi ikibazo kigakemuka. Ariko pani kiremba? Umuntu waba wigeze kubikora nyuma agacika intege. Kubwo impamvu zindi zinyuranye. Uyu nguyu ati hello, ati mumbarize niba afite umuti uvura imvuvu. Urawufite? Ndawufite. Uvura imvuvu? Yego. Bawita? Castor oil. Nawe usukoze mu bimera? Ni ibimera gusa tuvuge. Nawe usuva mu Misiri? Cyane rwose. Ikiganiro n'umuhuza business show, tayari wabyumvise ko umuti barawufite.
uyu nguye ati mwiriwe atuwo Jackie twamukurahe mukanya araza kuza kubabwira aho mwamukura ndashaka kugira ngo tutagera dusubiza kuri buri kantu uraza kuza kubabwira aho bashobora kuba bakubona n'iyi miti itandukanye uyu nguye ati umuti uvura mibe uboneka gute turaza kuza kumubwira ubwo n'icyo kibazo turaza kuza kubarangira hano hari imiti numiwe harimo n'umuti uvura mibe harya saka mu gihe cy'iminsi itatu gusa tayari atuwaba ushaka uwo muti yamubona gute murakoze cyane ubwo ni bya bibazo nyine turaza kuza kugarukaho ati umuti ugura angahe ibi turaza kuza kubivugaho hanyuma uyu nguyu ati muduhe kontakite z'uwo twabaza umuti w'uruhara turaza kuza kuzigarukaho nyine uyu nguyu ati mutubwire uwo muti ugabanya umubyibuho umuntu yawubona gute yawubona kurangahe uyu nguyu ati mutubwire ibiciro cyane cyane uwo muti unanura ibibazo ni byinshi biraza kuza byibanda cyane kuko bawubona ndetse n'ibiciro byawo uyu nguyu ati biseruka ati tubarize Jackie ahakorera aduhe nimero ye ya telefone ubundi iki kiganiro ni umuhuza business show niba rero mubona namubazane hano muri studio mushira impungenge rwose muramenya neza ahakorera ariko Jackie wa mugani ataza kugira ikiba tukagenda utababwiye gukorera ukorera muri mbishike hano mu mujyi wa Kigali yego muri floor ya mbere ubona uvuga ngo ni muri etage ya mbere yego muri nivo ya mbere mu nyubako ya shike yego ni hari abashobora gusanga nimero ya telefone 078 25 72 913 naringeze neza kuri iyo nimero hano hari umuntu waravuze ngo mwiriwe ati ikiganiro ni cyiza pe ati none se yaduhaye namba ye yaduhaye nimero ye urumva urazisubiramo 078 25 712 913 ariko mbona abantu benshi bari barimo kumbwira ngo nabahaye nimero he bose barimo kumbwira ati waduhaye nimero ya Jackie mwari mwaramubuze nge ndi umuhuza business show ahangaha rwose ndabahuza nawe buri muntu wese muzajya munanyohereza ubutumwa mumbwire abatumirwa mushaka ko mbazanira nzajya mbazana nyarukira muri best friend supermarket ahangaha ubundi dukora no ku mafaranga best friend supermarket mureke mbarangire muri best friend supermarket ubundi ngaruke mu kanya nkomeza ikiganiro best friend supermarket ni supermarket ya mbere iri hariya ku gisimenti niyo ya mbere mu Rwanda niyo ya mbere mu mujyi wa Kigali uvuga ngo ibyo mwabuze mukeneye yaba amagare y'abana byaba ibyo kurya byaba ibyo kunywa yaba ibintu nk'ibyo ngibyo bitandukanye murabisanga muri best friend supermarket nge niho mahira wowe sinza aho hahira niba ukeneye ko tuzahurira mu ihahiro tuzahurire muri best friend supermarket ndaza kuza gusaba umuvandimwe turi kumwe aze kuza kumfasha tunyarukire muri best friend yes urakoze cyane bwana Irene wabonye ko anyaruka cyane yanyarutse buriya tugejeje hariya ku gisimenti ahangaha muri best friend supermarket murabonayo ibikoresho cyane cyane ibikoresho byo mu gikoni abantu mwese muteganya gushinga urugo muri iyi minsi iri imbere amajyambere yose murakura muri best friend supermarket nuko bimeze reba ibyo ushobora kujyana nk'ibirongorano bamwe barabona ibirongorano abandi ngo ni amajyambere biterwa hanyuma rero ntababwire iki mwese abantu mwamaze gusohora za save the date abantu mwateganyaga ngo muzajya Dubai mu Bushinwa mutuma abantu ngo hanze y'u Rwanda kujya kugura ibikoresho byasesekaye i Kigali murabisanga muri best friend supermarket ibyo kurya ibyo kunywa hariyo rero abantu bakunda icyo kunywa kandi ngo gifuse kimeze neza cyane muragisanga muri best friend supermarket bahamagare kuri 0781 82 17 0781 82 17 aho ni muri best friend supermarket duhita dukubitira ahitwa muri top furniture market ibi bintu byose ngiye kubereka hano udafite cash urabibona Jackie urumva igisobanuro bivuga ngo udafite cash ibi urabitahana ubutunyarukiye rwose dushobora kugenda nta kashi dufite ku mufuka ibi tukabicyura bigenda gute rero nuvuga ngo izo ntebe zose mubona zaba izo muri biro zaba izo wakoresha muri business zaba intebe zo gukoresha muri restaurant hotel n'ahandi zaba intebe zo mu rugo intebe za salon mu rugo iwawe intebe nziza zikeye nk'uko muzibona udafite kashi urazicyura bigenda gute ujya muri top furniture market iherereye Kicukiro uzamutse uva Rwanda X werekeza Sonatip wagerayo mukaganira ukabaha urutonde rw'ibyo ukeneye umaze kubisura bamaze kubikwereka
aba bantu bamaze gusinyana amasezerano n'ikigo kimwe gikomeye ku rwego mpuzamahanga ntabwo ari mu Rwanda gusa kikwishyurira bino bikoresho nk'uko banki zajyaga zibikora ariko bikunze kugora abantu cyane cyane mu mabanki wowe bakabikwishyurira ubundi ukazajya ugenda wishyura bunyi bunyi gake gake mpola mpola katono katono murembe murembe nababwira iki rero nababwira iki ni munyarukira muri Top Furniture Market mukora urutonde rw'ibyo mukeneye no gukopa barakopa nkabaye mutari ko hamagara 07788 93 95 092 93 92 hanyuma ibi bikoresho uko wabibona ni nako ushobora kubona computer ni nako ushobora kubona frigo ni nako ushobora kubona televiziyo ni nako ushobora kubona ibikoresho bitandukanye bya electronic ubikuye ahitwa muri Orange Electronics ni haruguru y'isoko rya Nyarugenge bahita muri Orange Electronics ngira muri abona ufite nka screen ya computer amenetse bose ukavuga uti ko nabuze screen ya computer yanjye urayikura muri Orange Electronics hanyuma ukeneye computer yaba desktop yaba laptop ukeneye photocopies ukeneye radio ukeneye frigo ukeneye ibyuma byose bya electronic murabisanga yo hano kandi barabibaha kumukopo eh barabakopo abone muzajya mugenda mwishura gake nimero ni izo ngizo bo bakorera haruguru isoko rya Nyarugenge ariko iyi Orange Electronics ubundi ni nayo yabyayiriya Top Furniture Market washyize iki ku isoko washyize iki ku isoko wowe abandi bashyize ku isoko kugira ngo bagere ku bukire wowe washyize iki ku isoko yanyigisho y'uyu munsi washyize iki ku isoko hinga urusenda ushyire ku isoko hinga inyanya ushyire ku isoko hinga ibijumba ushyire ku isoko kora ibyo ukora byose ari kubona icyo ushyire ku isoko jya mu Misiri uzane imiti nk'iyi umwimerere ushyire ku isoko jaki ntimubibona hakugiriye mu Misiri hazanye imiti ashyize ku isoko y'umwimerere so shyira ku isoko niba ushaka gukira uzashyire ku isoko twagarutse Jacqueline hano ubutumwa bwo ni bwinshi cyane ndabona ahubwo sinzi kabisa eh ntago ndabisobanukirwa neza umenye uri mu muti hano koko hanyuma hano uyu nguyu yaravuze ati nta muti ubyibushya baba bafite ko hari abafite taye idafatika bashaka kubyibuha hari umufite eh inka yanjye umuntu nanutse akaba yanywa akabyibuha akagira peti akarya kabyibuha hari umuntu yego ubwo biterwa n'impamvu uriya muntu atabyibushye ariko rwose ari ikibazo cya peti ariko peti yo rwose wanakiza mibe burya burya nanjye nshobora kuvura nubwo ntaba runiga ariko burya nshobora kuvura uvuga ngo umuntu wese ushobora kuba utarya neza kubera ko urwaye amibe wakiza mibe warya neza ukabyibuha ariko nanone ushobora kuba ufite ibindi bibazo bituma utabyibuha wowe wabegereye ukabasobanurira neza barakubwira icyo wakora ubundi nawe wabyibuha uyu nguyu ati mwiriwe uwo muti wo kunanura uboneka gute nawe ubona nte uyu nguyu ati ati muranasuzuma ati muranasuzuma uragenda nyine ukabanza ukabibwira ukababwira icyo ukeneye n'ibibazo ufite ubundi tayari uyu nguyu ati mwiriwe neza ati se uwo muti unanura umuntu awukoresha mu gihe kingana gute kugira ngo abananutse twebwe turashaka kunanuka murakoze cyane kutuzanira umuntu nk'uyu eh ngo ni mu gihe kingana iki twabivuze bari iminsi 29 uyu nguyu ngo n'amabere ashobora kugabanuka cyane rwose ati muduhe nimero y'uwo muntu rwose twamubonaho turaza kongera kugaruka kuri iyo nimero bwana Irene urakoze cyane turimo turabana neza cyane abantu barimo barabona Top Furniture Market nababwira iki munyarukire muri Top Furniture Market nimero ni izo ngizo murimo kubona ahangaha uyu nguyu ati mwatubwira uko uwo muti w'inkovu witwa ndetse n'uko waboneka uyu muti w'inkovu bawita Maple Scar umuti uvura inkovu bawita Maple Scar ukeneye wahamagara kuri 07788 60 68 02 ahangaho nanjye mpita mbavura 07788 60 68 02 ariko ubona ntavura Jacke mwanyigishije se nanjye nkinjira nkatangira kuvura wangurukanye se ukanjyana mu Misiri nanjye ubundi ibintu bikagenda neza cyane uyu nguyu ati urakoze cyane kutuzanira Jacke tubwire ibiciro by'umuti wababwira ibiciro
cyangwa uraza kubaha nimero naza kubaha nimero ngumbariza niba n'umuti wo kubyibuha ushobora kuba waboneka hari ibibazo bimwe biri buze bisa nibyo hano mfite message magana na magana ntago nazirangiza gusa ndagerageza mu minota mike nsigaranye ariko munyarukira muri Beta Paint Beta Paint urakoze cyane bwana Irene nushaka kuhagararira aho ngaho rwose kuri Beta Paint ndashaka gusobanura abantu ubundi muzi ko tujya tugira ikibazo ukubaka inzu ugasanga inzu yazanye imedite biriya bintu bishobora gutuma abantu bahora barwaye mu mazuru indwara zidakira z'ubuhumekero ikindi nanone bishobora guhirika inzu bishobora guhirika burya n'inzu burya niba inzu hahora mu mwuka umeze gutyo ukomoka kuri imedite ni ikibazo gikomeye cyane bantu mwubaka uyu munsi wa no ndagira mbabwire ngo haje imiti ibafasha guhangana n'iyo imedite bantu mwamaze kubaka mukaba mufite ikibazo cya imedite muhamagare kuri izi nimero 0788 71 71 amakenkayori mugende mufate idagara mugende mufate umuti muvure abantu ariko mwabaye muti muvure izo nzu niba jaka arimo kuvura abantu muvure inzu uze abantu bamwe mwagize ikibazo gikomotse kuri iyo imedite niyo mpamvu jaki ari hano n'imiti itandukanye hanyuma kuki mudashaka gukumira tujye tumenya gukumira bafite muri Beta Paint bafite irangi ryiza cyane rigufasha kuba ahantu heza hakeye kandi hakomeye Beta Paint bafite irangi ryo hanze iryo mu nzu buriya hari ibintu bita ngo weather guard silk vinyl ibintu nk'ibyo abantu bubaka barabizi abantu mwese mufite kenkayori muve murayo munyaruke muri Beta Paint murabahamagara bakabazanira irangi aho mukorera ubundi abantu twe ibyo dukeneye nibyo mugomba kuduha ntabwo mugomba kuduha ibyo mushaka so turashaka irangi ryo muri Beta Paint ni duhe irangi rya Beta Paint ubundi bigende neza umugabo Kayibanda yaravuze ngo muri Beta Paint ngo bafite n'imiti irwanya imidite bamwe barambaza ngo imidite bishaka kuvuga iki ni imidite abantu mwese mufite ibibazo by'imidite rwose nyamuneka muhamagare 0788 71 71 0788 71 71 njye ndacyari bisaruka Abdul Karim Tontogoreros ikiganiro kiracyari umuhuza business show uyu munsi nabahuje na mademoiselle Jackie Uwamahoro Jacqueline uyu nguyu akaba afite imiti y'umwimerere iva mu Misiri ivura indwara zitandukanye nk'uko yazibabwiye ariko n'umwimerere abagabo ngo mujya mwishakisha mu buriri mukibura imiti yayizanye yabasobanuriye kandi biterwa n'impamvu zitandukanye mujye mubyumva kurya nabi siterese n'ibindi byinshi imiti rero irahari buriya niba hari ikintu gishobora gusenya urugo icyo gikorwa kitagenze neza ariko ibyo tuvuga hano turagira ngo tubwire abantu mutari mwageze igihe nyamuneka abana mukiri bato abasore inkumi iyi miti si yanyu mureke ikoreshwe n'abandi bakuze kuko bageze mu gihe cyo kuyikoresha Jack ndabeshya cyangwa waje kubwira abasore ngo abubatse bafite ingwa hanyuma ibibazo bigakira ibibazo bigakemuka erega hanze hari ibibazo byinshi kuri abantu bajye babimenya hanyuma rero turacyakomeza reka ubutumwa mukomeze mubwohereze kuri 0788 71 27 87 ubuzima mba bwa bakomeza kubwohereza kandi amasaha yagiye ubutumwa bwose ngomba kubukugezaho inzira zose nanyuramo ngomba kukugezaho buno butumwa uzajya ubasubiza hanyuma ndaza kugusaba hari ibintu bimwe utari buze gukura hano kugira ngo mu buryo umunsi ku wundi ndashaka kuzajya mbasobanurira ibyerekeye n'iyi miti buriya Jack yaje kunyigisha ndabeshya Jack ubundi mu mahugurwa ubundi namwe nkababwira he nkanababwiriza hano hari abantu bambwiye ngo nzafata umwanya ngo njye mbwiriza ngo kuko byanshoboke ariko impano yanjye si impamya ko ariyo kubwiriza mu rusengero si message ni nyinshi uyu nguyu ati mwiriwe ati uwo muti wo kunanura ugura ngahe ibibazo biracyari bya bindi umuti wo kunanura Jack uyu muti wo kunanura umuntu ashaka kugura amafaranga wafasha umuntu kunanuka haramoko abiri yego hari uyu nguyu usiga ushaka kunanuka yego kuri 1,305 yego hari uyu nguyu unywa ukananuka umubiri wose kuri 1,303 ugura 1,303 uwo unywa ukananuka umubiri wose ni 1,303 hanyuma uriya usigaho ushaka kugira gusa ni amavuta ariko ni crepe usigaho wamara gusiga tayari ubwo ni 1,305 uyu nguyu ati none se umuntu akeneye iyo miti yayibariza he murakoze cyane nibyo turimo kubabwira turabasubiza mu kanya ahubwo mukurikire aho mushobora gusanga Jackie uyu nguyu ati muraho neza
nitwa Ange ndi Rubavu ati mfite ikibazo cyo kubyibuha inda ese afite umuti wa maribori murakoze afite ibibazo bibiri kubyibuha inda na maribori na urahari urahari sigaho ari maribori ari usigishipamba turako usigishipamba arashira ariko imiti ya maribori irahari hanyuma uyu nguyu ati mwiriwe ati nge ndashaka umuti w'ibihushi byo mu mutwe ati twabasanga he murawufite naho turufite garlic kandi uva mu bime wawita garlic uyu nguyu amwiriwe ati ndabakurikiye ati uwo muti wa mibe twawubona gute ibibazo byose message uko zimeze zirimo zirabaza kuri iyi miti n'uburyo kibashobora kubayibona uyu mwati mwiriwe Jackie ni munezero nyuma y'ikiganiro umpe namba yawe ati ndi gushaka umuti wa mipe atejo nzaza kufata munezero ngo azaza gufata umuti wa mipe uyu mwati mwiriwe neza ati mutubarize ati umutubarize wa mutumirwa wawe niba uwo muti ugabanya umubyibuho ukabije niba twabasha kuwubona ndetse n'uburyo bawukoresha ese nta ngaruka zawo atese no mu majyepfo twawubona so Jackie message mfite angana uzifate uzisomere ndaza kuza kuziguha usubiza abantu mucamake iyi miti yose dufite hano iyi miti yose mufite iyo mwazanye niyo mutazanye ko mufite myinshi watubwiye gukorera muri shike muri etage ya mbere ucahe neza yobora abantu kuko iri ashike burambona nini ubundi uca urabona abantu MTN ikorera ahantu hari MTN hakurya hari akaristo abantu babicaye hanze yego bakita umuti umuti aha umuryango winjira muri shiki yego winjirira mu muryango ukazamuka isikariye za mbere yuzirangije yego naho ngaho rwose uba wahageze nimero ya telefone biraza kuza kubafasha hanyuma Jackie ndagira nkubaze iyi miti ntishobora kugira ingaruka ku buzima bw'umuntu tuvuge imiti ngenda kujyana wenda nge nkusobanurira cyangwa se ngende nkubaza tuvuge urugero ukoresheje umuti wo kukunanura ukuramo ibinure ukamura ibinure uriya muti ntushobora kugira ibibazo ku mubiri wawe kuko kwinjiye mu mubiri nta kibazo nagi ibintu byose dufite ni ibimera nta mu bintu bya produits chimiques birimo yego ni ibimera rwose nta kintu gitubyangiza ku mubiri w'umuntu none se Jackie iyi miti yabagabo iyi miti ishobora gufasha abagabo mu gikorwa cyo gutera akabariro ntashobora kuwukoresha rimwe bigahinduka karanda akazajya gukoresha yaba atawukoresheje yashaka ntihirwa ataha mu rugo natangiye ngusobanura ko iyi miti atari ibiyobyabwenge ni ibimera uyu muti urawunywa ugakangura imisemburo mu mubiri wawe umeze nk'aho yacitse intege nta kindi ukora yego ni ugukangura imisemburo nta kindi yego kabisa nimero ya telefone Jackie ibindi bibazo babikwibarize ko ndabona ibyo nanjye barimo kumbaza aha ngaha ibibazo ni byinshi ntabwo zino message twazisoma ngo tuzisose nimero yawe 078 2525 72 1913 ndasaba bwana Irene adusubirizemo gatoya ikiganiro nagiranye na Jackie kugira ngo abantu babone nimero dusoza be banazireba kuko ziriho ni nimero zanditse hejuru ni ikiganiro nagiranye na Jackie ubwo nasanze arimo kugurisha iyi miti hariho nimero ya telefone wenda kugira ngo mubashe kuyibona neza muyisobanukirwe ubwo bwana Irene araba adushyiriyeho iyo video kugira ngo mube muyireba natwe tuba dukomeza kuganira watubwiye ko mukorera muri chic kuva ni iyihe minsi mukora ni ryari mudakora kugira ngo abantu batazaza bagasanga udahari dukora iminsi yose uretse ku cyumweru nibwo turuhuka nimero ya telefone niyo mubona hejuru 0782 8257 2913 nibyo Jackie cyangwa nazanditse nawe asoma 0782 8257 2913 izo ni nimero za telefone za Jackie mushobora kumubazaho ibibazo bitandukanye mwambajije nanjye izi nimero zose cyangwa se ibibazo byose mbona mwambajije ahangaha nagerageza kubihereza Jackie ubwo azabasubiza mu buryo butandukanye ariko ntimuzajye mucikwa n'iki kiganiro umuhuza business show ubutumwa bwabo ntitubusigarana ntekereza ko ndabusigarana ahangaha umunsi kundi muri iki kiganiro rwose tuzajya tugerageza kubasobanurira byinshi ku byerekeranye n'iyi miti ikorwa mu bimera Jackie ikorwa mu bimera cyangwa harimo ibindi bintu bivangiye oya ni ibimera gusa ni ibimera
watubwira rwose ugabe uti ingiye ni bimera bafashe ndimu bavanga nibi bavanga nibi rwose nakubwira ibibono bono donc ni byati umuntu wese azisezame so reka mbabwira rero buriya mu misiri hari urwego bamaze kugeramo bakoresheje ibimera buriya baradusize hari urwego bamaze kugeramo mu kuvura bakoresheje ibimera barakubwira bati tuvura mibe bawe ati tuvura umubyibuho kabije bakakubwira bati tuvura imvuvu bakakubwira bati tuvura ibintu bitandukanye ngira ngo abantu mukunze kujya muri expo y'abanyamisiri cyangwa se ya Egypt ubundi imiti abantu bayimenyereye cyane cyangwa se bayizi muri expo y'abanyamisiri ntabwo rero bari bazi ko Jackie aba arahangaha cyangwa se yagerageje kubazanira imiti abantu bari bayizi cyane cyane muri iri ya expo ariko ubu ngubu ndagira mbabwire ngo mugeze mu nyubako ya Chic hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Chic muri etage ya mbere uzamukiye aho hakorera MTN hejuru gato wahamagariza nimero 07 8 25 72 913. Jackie reka dusezere kuko burya baravuga ngo umwanzi ibihe n'isaha message dufite ahangane nyinshi byo naka kuganirije ni byinshi cyane ariko reka dusezerera ahangaha reka mfate umwanya ngushimire mfata umwanya ngushimire kuba witabiriye ubutumire bwacu muri iki kiganiro shimira abantu mwese mwadukurikiye abari hano mu Rwanda ndetse n'abakurya imbibi z'u Rwanda mujye kuri YouTube yacu cyangwa se YouTube channel urebe ikiganiro ariko video uri buboneho nyamuneka kugira ngo video zose ujye uzibona umunsi ku wundi andika muri YouTube wandikemo BTN TV Rwanda hanyuma nurangiza ukande subscribe urabona ahantu hari akazogera ugakande video yose dushyizeho izajya igera iwawe uhita uyireba ibi biganiro byose tubibashyiriraho Jackie Imana ikurinde kandi ukomeze ugire ibihe byiza yes bwana Irene ndamushimira cyane nashimira cyane namwe mwese mwakomeje kudukurikira se twabanye muri iki kiganiro njye nari biseruka Abdul Karim Tontogoros Imana ikomeze ibarinde kandi abifuriza ubukire mwagizemo uruhare.